Sisha komera papa, wari ibyo bintu mwazi muba mwihaye ntibiki amakuru y'iminsi meze neza. Karibu. Sitari. Murahageze. Kira umwana, kira umwana ubone. Nabakeretse hari ibintu tugiye kukibereka. Nta kibazo, ndaza kujya kukibikira. Amakuru si yo ku ishuri, narabaye umugabo kabisa. Ibintu byanyu byo kugenda mukaba mu kigo. Ntabwo biba byoroshye ariko papa. Ku ishuri si bimeze bite? Ishuri rimeze neza pe. Baratsinze se? Urananiwe? Sana. Ariko rero uranantunguye. Gute rero? Uvugana n'umuntu kuri telefone ugahita umenya ahantu hatuye. Cy'umutima ukunze se, ni ukuvuga ngo kijya gihe twahuye ntabwo twabonye umwanya wo kuganira, ariko wagize neza kumereza nimero yawe. Numva narahamagaye, ndahamagara, ndahamagara, ukiyibona narahamagaye nsanga ni kompoze hasi. Noneho ndabigenza ute? Kumubona ni ikibazo. Icyo cyagiye nyine phone yahise nzimana, nyine ngombwa ko njya mu rugo nkayishakinga. Yani ubwo nyine nkumpamagaye ukurikiye ukumva yicaye. Ubu nangiye kwibaza se uriya mukobwa bite? Ariko hagati aho mba ndumva mfite inyota. Izuba riri hanze, ubwo aha ngaha iwanyu wagira mwubatse ku nyanja, harakonje neza neza kabisa. Tukaba nkuzanira amazi yo kunywa. Wakoze. Gusa uri uwa mbere wagutambutse uri kureba ko wari uri mu biki koko, uburyo wambwira ngo waje uri uwa kabiri? Ariho si ubwo uri mu biki? Naho ngaho yaragerageje. Ahubwo ndagira ngo umwibutse yuko tugomba kumujyana muri cya kigo kuko umwana wacu tugomba kumukura hariya. Urahari hasi yabaye uwa kabiri, ugomba kujya muri kiriya kigo, ugomba kugikorera. Sinakubwiye ngo ugomba kugikorera? Do ugomba kugikorera, nutagikorera ntabwo uzakijyamo. Oya, ariko naho yagerageje kandi twamubwiye ko nazana amanota meza azajyayo. Sinzi impamvu rero ukomeza kubitindaho ngo ntabwo agomba kujyayo. Okay, nta kibazo. Daddy naza neza ndamuza kumusaba uruhushya, nzagusura. Kandi wakoze nyine kuba wansura. Ariko se papa, ko naherekanye numva ni ikihe kigo mushaka kunjyana? Mwana, ari muri Maxwell. Ntacyo bitwaye tu, none se ariko nugerayo uzakore cyane. Ntabwo nshaka kuzahura undi kumva uri kumbwira ngo wabaye uwa kabiri. Ugomba kuzajya uza uri uwa mbere, nkwereke bireti zanjye njyewe guhera muri primaire ngenda zifite hariya. Papa, wenda abizi kera wari umuhanga. Ugomba rero kuzajya utsinda. Ubwo barandaza kubiganiraho na mama wawe nyine, turebe ku bantu bajya kwiga hariya. Murakoze. Ahubwo papa, tukumva naniwe, ukamwama akanya nkajya kuruhuka. Nta kibazo, genda. None se uko numva nyine uri kurwanya kiriya bitekerezo kandi twari twabyumvikanyeho ko uriya mwana tugomba kumujyana hariya pe? Ugomba kujya yarega umwana, bimweretse ko yatsinze arirarira hariya, ntacyo bitwaye. Ariko noneho kubera ko abonye ko bitanshimishije, azashyiramo imbaraga, azashyiramo imbaraga muri uriya mwaka, azamura amanota abe n'uwa mbere imbere. Ariko hariya yamubwiye ati agomba kujya kuri kiriya kigo, agomba kuyiga. Ni byiza ubwo ubyemeye, sawa. Noneho kwangira utuntu ujya utunganya mu gikoni. Ntugire ikibazo, azagiye ngaho bikurikirane. Sawa. Oliva! Ori! Aba bana bagiye hese? Oliva! Beza. Mutara wawe yagiye he? Ari hanze. Muhamagara pe. Bile. Bile. Wi. Bari kugushaka. Shanga twari tubitabye. Icyo nshaka kubabwira rero ni uko mwari hano mu rugo mfite amahugurwa, ngiye kujya i Musanze, nzava i Musanze ndi kujya i Kigali, muziyiteho, ntazagire nimugire ikibazo muzabimenyesha. Yego. No, mama ugiye kudusiga. Uretse ko ari gahunda z'akazi. Oya nawe usuzamara igihe kingana iki? Ni ukwezi kumwe gusa. Ariko uri wowe wagiye ugabanya gute? None se Shanga azaguma aha ngaha tuzarya iki? Mama ariko umubwira ajya ataha kare, ngo ejo arataha akazajya ansanga. Nta kibazo nzagataga. Ahubwo Shanga ugire urugendo rwiza, gusa wibuke kwitwaza umupira w'imbeho. Ahantu ugiye haba imbeho nyinshi cyane. Gira umwana mwiza rero. Utazabaye igikara kandi uri inzobe. Ah. Wari ukomeye. Yego. Sha wumve ngo wari umaze iminsi utaza, nari nzi ko utazagaruka. Ese ubwo nabusa n'iki kugaruka koko? Sha wumve ngo wanatubaye hafi bikomeye kabisa. Nicyo inshuti ziberaho. Bili, none se wamfashe ko mfite akazi kenshi? None se uri ngiye kugufasha iki rero? Nyine nshaka umurire muri salo, ngiye kuzana ayo masahani. Ah, ibyo ngibyo ni ibintu dore sanga tugomba gufashanya. Urabona Shanga agiye kumara ukwezi adahari, mbese nyine wumve ko ugiye kuba mama ngiye mbe papa. Urugo noneho tugiye kuruyobora uko dushaka. Agahari inkuru. Niko bimeze n'ubundi niko bigomba kugenda. Ko ni byiza. Ahubwo noneho Shanga aragiye. Hari umuntu wari warambyenga azaza kunsura, uteganya kuza kunsura muri iyi minsi. Ariko wowe umfashe dutegure, bigutera amatsiko. Bigutera amatsiko uzamubona nagera aha ngaha wowe uzamubona. Gusa nyine twe dutegure vuba vuba kugira naza asange twabisoje. Tugire gahunda nanjye Shanga. Sawa noneho inde? Mushu. Reka ndakagira inkuru. Goroba. Ahubwo gira vuba ndi kumva uyu munsi ari show. Sawa. Ngaho ihute. Sisi umeze ute se? Sawa bro. Ibibazo wallahi. Nawe mu rugo duhuduka. Bandi kwiga tubiraho. Hasi igihe twasozerije amashuri ukiri kwiga ibiki? Nyine gukora ndi gusubiramo twarumuna abanza ngo musobanurire. Ana yanjye, yabura ndumiwe koko. Ariko se bro, utambwira nkora kuri phone buri munsi kutaranyereka chérie. Chérie se, my sister don't worry, uraje umubone soon kabisa. Ngiye kukwereka umwana, ahita uvuga ndi uwa mbere. Nizere ko atwika. Yarabura gusebya. Azansebya kuko nsebeje. Ibi nagukorera. Ntabwo nagusebya habe na gato. Munsi mfite inzara ni ukuri. Ndishonje. Usonze nyine bidacyatetse urafakanya birabika. Njye kubireba se? Oya, njye kubireba se kubera iki? Reka njye kubireba. Ibintu biteke twaturukundo. Ariko ni ukuri ndashonje. N'igikoma se? Kandi nawe. Ese wagiye kanaba gucyura ko iyo ntego hari rimwe na rimwe. Ngo pe. Kanze nguremo ino myenda rero ndaje mwirire. Nariwe. Sinabona ukuntu nkushimira, wabaye hafi y'umuryango kabisa, wadukoreye ibintu bikomeye. Buriya urebye nta kuntu nabona nagushima, ariko ni ukuvuga ngo hari n'akandi kantu nashakaga kugusaba. Kerekeye kugeza. Ndumva waza ukambera umufasha, hari icyo byaba bitwaye. Kuko iki? Nyine ndumva waza tukibonera, kuko iyo uhari mba numva umutima utuje, Numva nta kibura muri njyewe. Ariko ujya ubyibuka ko madamu we yari inshuti yanjye. Kuba yari inshuti yawe, sinabona uko mbikubwira, mbese wazibye icyuho cye. Gusa ibyo nsabye ndumva ari ikindi kintu. Ese umwana azabyakira, atazabyumva ate? Wowe nawe bitekerezeho, kandi gusa nicyo mu gihe cy'umwana cyo. Sha, wumve ngo umwana we nta kibazo. Reba ukuntu watubaye hafi mu bibazo twahuye nabyo. Sha, dore noneho ko amaze no kuba mukuru, sha, sinzi ko yakwanga. Ahubwo byaba ari amahitamo yawe, ariko nyine nawe ndabimubwiraho numva icyo bivugaho. Gusa nyine weho ubitekerezaho nk'uko wambwiye ngo urabitekerezaho, nta kibazo. Reba. Bro, ugiye? Ndakubona watejemo kabisa. Si waragiye? Urumva si niba uri kunsaba ngo yangwa inana y'iki uyu munsi, noneho gahunda mfite sinzi hari icyo wambaye. Ngiye kureba wa mukobwa nakubwiye mfite mwiza mwiza. Nizere ko noneho uraza kumunyereka uyu munsi. Nyine titse ntidufate ifoto ndi iwabo, ariko nyine ngiye iwabo, ntabwo nzi ko turazana. Ese bro, nta foto ye ufite? Ifoto se ndazifite, ariko nyine rya by'amashuti hari wagira ngo bamwongereye ubwiza, ubwo ndamukuzanira original, ifoto ya nyayo turi kumwe. Siko uratubyemera nanjye kugira ngo mwemeze aho nagusebye, ni ukuri kw'Imana. Baza unsebeje, ntabwo wawe. Nzi ko utari kumbwira ukuntu ubanza ngiye kugenda meza. Akeye kabisa, ahubwo byari birunguye ahantu ugiye. Uriya mwana siko uri mwiza. Ashobora kuba atwika pe. Si rero reba, 11:30 zirageze n'igice, ahubwo reka nze nyine, sibyo? Bya bindi byose nabikoze, narakubikiye muri ujye kureba bitari byahora. Okay. Sawa, turi kumwe, wirinde. Ndabona nziza cyuwe. Bite? Byiza. Amakuru? Ni meza. Daddy, ko utambwiye ko hari abashyitsi? Nanjye ntabwo nari nzi ko ari buhagere. Niyo mpamvu nyine ntabwo nari kubikubwira. Iza nayo ukumva, niyo mpamvu naje kukureba, chérie. Yego. Cyane, karibu cyane. Cyumva kuba waje nyine ukambura. Hari utuntu nari ndimo, mube muganira mbanze ntusoze, dore ko imirimo y'abandi ejo bundi araba ari contrôle. Sawa. Daddy, ntari bikambe muganiriza. Nawe waranyanze, ariko gusa ndagushimira kubwo kunyitaho muri iyo minsi wambereye nka mama, ariko gusa ndakomeye. Imana ishimwe. Ariko uri nk'umukobwa wanjye. Umukobwa wanjye, ngiye gusubira mu kazi. Sha, gusa Ariko nari ntuzongeye gutinda kuza kunsura. Ntabwo nzongera. Kigatuma nkukumbura. Ntabwo kubikora, umukunzi wanjye. Uzi ko nkunda? Yego. Kamwerekeze.